usa nuko utabitetse wabitetse ntabwo byari kukuryohera kibuka guteka pe amata nukuri uzi imyaka mbimazemo sinjye mama utajya unyigisha kandi ayo matuza yazanywe n'ubusa ariko ya utangiye kugenda ishuri ryarayatwaye mbere suzi ko navuye hano mbyibushye meze gutya iminsi umaze kwa anko wawe se wese ugira ngo wongere nagiraga ngo ntahe narabimubwiye bw'imusoro bwa mbere arambwira ati reka ndabwira mama wawe rwose ko iyi vacances atazigera icyo nzi cyo size ugakoze usizanditse amateka mba namuririmbira kandi ute mbese abana bo mu rugo ngabo se nanjye ndirimbira wera yakera aho ndirimbira nanjye kuririmbira mu kimurimbira z'Imana izo ushaka ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi mu kugerageza ariko wumve nabikoraga kuva ku wa mbere kugera ku wa kabiri icyumweru kigahe mbese nahimba kumbuye nyine baze icyumweru kimwe kandi kwa wumvire bafite n'ikirori umwe abati waretse tukazanjyana muri vacances ati mama ndamukumbuye nanjye nari kukumbuye mama akose ntabwo wavuga udakoze ku muntu uzi ko umwanzi simvuze nabi mwana sinzi afite ikibazo cye muri iyi minsi amaze iminsi yitwara nabi mu buryo ntazi sinzi ikibazo afite ntabwo ari kure nyine mu bitekerezo atari kumva ibintu twavugaga ariko sinzi impamvu yaciye urakuriye nese afite ikihe kibazo ikihe se bafunze imyitwarire ye maze iminsi mbona sinzi ahari ubungubu ariko siko atajya yita no ku bintu by'amasomo cyane ntabwo ajya yita ku bintu by'amasomo wenda ngo ngo stress zo kwishura Jesse waje Peace hano ari mukumbuye ntabwo wabyumva naje nkubaza mbaza mama wabajije nde ari Zehra ari mama baza ko bambwiye ko agiye Uganda ko umva ntabwo uzi ukuntu buriya none se waje ryari nagiye ntabwo wigeze uzakunsura ku ishuri nabuze umwanya naburi kunyumva Peace naburi kunyumva watekerezaga yuko igihe wageneye n'ubundi bukurindire najya kwica icyumba cyawe kugira ngo mbone korogate kugira ngo mbone ibyanjye igihe nayiguhereye neza korogate gira vuba uzari korogate warebye mu cyumba cyawe usanga ntayirimo Zehra ntayirimo nagire kubanza ari korogate nayizanye mu gitondo utarajya ku ishuri ariko uba muzima cyangwa warasaze simbizi Zehra korogate ikiri kiri kuvuga iyi niyo korogate nagwaye mu gitondo akubundi wowe ugira ubwenge ntabwo wasaze ubundi waborosaga ibiki ayimenye n'ay'inkwa borosaga n'ay'ingurube n'ay'iki iyi ni korogate niyo nagwaye akayidora ukuntu utakumbi ubundi ba unamwana waramubyaye ariko si ikigobo cyabaye waramubyaye korogate y'umwana wanjye birabuze koko ariko wabaye ute Peace Zehra we korogate ye Peace vuba cyane hikaba ibintu byose sinjye icyo sanga hano Jayce mwangu wanjye ngwino tujye gusenga
akode nuko wabaye utari gufata phone. Fata phone. Rero utari gufata phone ko wabaye ku buryo udafata phone. Inshuro 3 zose. Sibasi waranyenze mbimenye. Suko ndaguhamagara kandi kugira ngo ufate phone. PC. Ese bora muito sufro, não, do que já não sei. Isso. Algo que já não sei.
amaso ahagije. Ese ntabwo tujyana? nurangiza ugende utunganye icyumba cya murumuna wawe Zehra ugitunganye neza yego ibintu byose sange biranurutse yego umenye ko tugiye tudafashe breakfast nindamuka nje hasanga ntacyo wakoze ninjye nawe Faderoko. Kuko nivyo byakwirenza se. Uri mu gice munsi. Ibyuya nuko nari ndimo nihuta nari ndimo gutunganya hano imbere mu nzu. Ko nari ndifite gahunda y'abantu nari ngiye kujya nyine nari kurikirana niyo mpamvu buriya nari ndi kuri pressure cyane niyo mpamvu. Ubuzima busanzwe uri kumeze neza nta kibazo. Neza nta kibazo numeze neza. Nanjye nitwa Kenny. Ndimo ntembera mwezi karitsiye. Bari bambwiye ngo hano nshobora kubonamo inzu. Ibyo byangenzaga n'inzu. Hano se harazira ntabwo nzi ko zihari ariko wenda basanga zihari wenda. Umuntu yabibaza. Urumva nje gukorera hano hafi muri iyi minsi. Ndacyari muri gahunda zo gushaka inzu naho. Nuko rero nisanze n'inzu n'iki gipangu cyane. Rero ko nshobora kuhabonetse. Harya mbona abantu baza kuhashakira amazu. N'ubushize nagize mbona hari umuntu uje kuhashakira inzu niba yarayibonye. Nako uretse n'ibyo ndabona uri umujene nanjye. Twanamenyana nta kibazo. Ukajya unamfasha gushaka inzu bura nta wamenya. Menyana nta kibazo. Twakinjira mu nzu tukaba tuganira. Ikibazo nawe uko nari ndimo nihuta tumva tujya kwicara hariya byagira gushaka usanga hari ukuntu byatinda cyangwa mu nzu ariko nkaje se muri hari ikibazo nkaje wenda kirimo cyangwa ni ikibazo nyine nuko kuko nabasobanuriye ahubwo wenda mwareka tukaba kwicara hano nk'amasegonda make kugira ngo tugire kuko nanjye ndi kwihuta cyane ariko niba bitabangana nta kibazo nta mpamvu yo kubana bicaye aho ngaho nta kibazo. Hasi ubundi nanjye ndi umujene mugenzi wawe nta mpamvu yo gupanika ndikubona ufite ibibazo. Ntabwo ari cyane ariko ntabwo mwamukomeye tumeze neza nta kibazo. nawe ubundi ntabwo ari kubasuzugura ntabwo tuba twicaza abantu hanze kuko nyine hari ukuntu mwajya mu nzu ugasanga wenda hari ibintu birasa neza kuko hano nyine mubona ko ari akazi nyine tuba twiberamo ariko mushobora gusanga ibintu bitarasa neza wenda ari nk'amasahani wenda ari mu bigatamo yakandagira ariko nta kibazo gihari wenda ejo n'uzaza nta kibazo tuzaza kwinjira mu kaganira nta kibazo nta mpamvu yo kubangamira kuko warumviye ko ari ahantu ugiye ahubwo wenda ejo cyangwa ejo bundi ubonye umwanya wampamagara tukareba aho duhurira mu izi karitsiye tukamena habiri nimba mwamubwiye ngo iki nari nkubwiye ejo cyangwa ejo bundi namutse ubaye umwanya ubonye umwanya bikagukundira yego wazamvugisha tukareba aho duhurira tukamena habi nta kibazo niba bitabangamiye nta kibazo nagusigira kadi yanjye rero kadi yego
nimero wazamvugisha. Ni y'akazi. Iriho nimero zanjye nta kibazo wazamvugisha. Ndabona hari nimero nazabahamagara cyo niba bibangamye nta kibazo. Rero kajye muri gahunda zanjye ngo nawe uje horo ugiye nta kibazo no gutaha uzagaruke. Sawa nta kibazo. Neza? Meze neza. Gatugende. Okay. Zamuka. Twende. Vuba. Gutinda kuruhukiramo. Kuruhukiramo? No, kuruhukiramo. Vuba. Kibuta gatanu. Okay. Vamos, nakize. Uganga yakize. Nabonye umwongera batakumubaho. kuko nibinkoze nuko byarangira nuko byari bikwiye kugenda. Uzaze dusubire nyuma. Nyine mu Rwanda bumva yakubira uruhande nyine ibintu byose mukabipanga muri no kumwe. Hanyuma se mu rubasha kwa muki. Ese ntabwo wabwa ati nagiye kumugana. Ukapakinga. Nga parkinga nkiza nkaza batabizi.
twibandera ariko turako tuzakora uko kugira ikibazo Yego. Ni byiza shiri. Zeri Nikino vese hari nyuma kiriya Wumvise iki? Bana cyumvise se Numvise sinzi ibintu byize gusa Ni ibiki bibaye Shimikunda. Ibihe Shimikunda kwikara gutya. Rumva Imwe kabisa basize ku bintu bitabira Yambaye tuvuga. Nitaribagirwa ibintu bibaye Nibikibaye. Ahubwo ngera bakara Ndahanze. Kama kamoja Ndahanze. Katu kamoja Ndahanze. Amani Ndahanze. Nusa kumaka wagira ngo uri kwiba bonde Ndi kwiba. Kandi nusa ko kumvishe. Yo kama imito no Bari kumvishe ze. Nako nakukumvise se. Kandi nakutakumvise. Cyane ngira nabo Ndahanze. Ndahanze. Ashire nzara basi Nabyo ntabwo byemera. Nanjye nza kugucira Umuntu afite inzara. Niko zakujyana kuri salo ngiye no gucisha twara Yego. Ako tukiri no kuzasohoka Yego. Ariko nda Ndabikunda. Uzagusohokana? Ndabikunda ndabikunda kabisa. Yego Zakugurira gake Ndangurira gake. Akuzashaka. Ako bibanza nkunda Azumuntu Waza gukunda ubibona utese. Zabona nkunda Gusa akantu kamwe nzagusaba Ndakora iki? Keretse iki Ntacyo ntakimenyetso wembwira tu. Sundi aricyo nagusaba ukakinyima Wembwira. Ndekunda wagira ko urabizi Ntegereje ko uri gushaka kumbwira. Nakubwira nugaruka nakwiteguye Yego. Afite n'utwara twiza. Yego Nyine ujye uza utunshire buri cyumweru Buri cyumweru. Yego Zikora vuba pe Cyane Sheri Ahubwo Wow Ni bino wambwiraga cya bindi byaro ugiye nkora Nibyo ari cyaro byabaye Byabaye? Se. Ubundi Mbizi manikore uri kure he? Sinzi Sinago nabyo ntabwo nzi byari byo Yego. Ahubwo niba ari kino karere numvise ni byiza ahubwo urumva Buri gihe uhita wigira ngo nibiki Nyene no Baza kumva. buri gihe uri kure. Babikumbuye rega niyo mpamvu iyo bimbaye ahubwo kimita numva ncanganitse Wazaje kunsaba niba ukumbuye. Nzaza ngusabe Aho tugende Ugende Nsinzaje kugucira inzara. Thank you. Thank you. Thank you. Welcome. I love you. Love you too. Ntabwo nari nzi kuzamamaza ibintu kano kageni